Nongeye kubasuhuza abakunzi b'amasomo yanjye y'Igiswahili. Uyu munsi turakomeje n'isomo rishya. Isomo rya none tugiye kurebera hamwe amazina ahabwa ibintu bitagaragara. Ubundi iyo tuvuze izina tubona ko ari ijambo rihabwa ikintu kugira ngo rigitandukanye n'ikindi. Ninkubwira kunzanira ikayi, bigatuma utanzanira ikaramu. Ninkubwira kunzanira ikijumba, ntunzanire ikirayi. Bivuze ko buri kimwe kigiye gifite izina gihabwa, bityo nakubwira kunzanira kiriya ntunzanire ikindi. Impamvu rero nazanye aya mazina ni ukugira ngo mbashe kubongerera ubumenyi, mwunguke amagambo mashyashya kandi menshi yo mu Kiswahili. Buriya iyo uzi amagambo kuyateranya biroroha cyane ko mbigisha n'uburyo nzajya nanabigisha n'uburyo bwo gukomeza gukoramo interuro kugira ngo tubashe kumenya Igiswahili kuko bya nyabyo. Ubwoko rero bw'aya mazina tubona ko ari ubwoko bw'amazina ahabwa ibintu umuntu atabonesha amaso, atabasha gufatisha intoki cyangwa se ngo bigaragaze isura yabyo. Urugero mvuze nti nzanira amahoro, amahoro ntabwo wabasha kuyerekana. Amahoro ntafatika, ntaboneka, ntushobora kuyagaragaza uvuge ngo wenda amahoro areshya atya, arabyibushye se, arananutse se, araremeye se, oya. Ariko nk'izina rindi ry'ikindi kintu kitari muri ubu bwoko bw'aya mazina ngiye kubigisha, nkubwiye ngo nzanira ikijumba. Ikijumba wabona wenda se ni ikijumba cy'umutuku, ni ikijumba cy'umuhondo, ikijumba kinini cyangwa se gito. Urumva ko icyo gihe iryo zina ritandukanye n'iryo kuvuga ngo nzanira amahoro, nzanira urukundo se, urukundo ntirugaragara. Ku bw'ibyo rero tugiye kurebera hamwe ayo tudakerewe, tugiye kurebera hamwe ayo mazina, kandi ndahamya ko nimurangiza kwiga iri somo murarikunda, iri somo mugiye kurikunda. Nugeze aha bwa mbere ngo uhaye ikaze kandi ukore subscribe. Nukunda iri somo ntugende udakoze like. Twatangiye. Izina rya mbere ni upendo, urukundo. Kabiri, hofu, ubwoba. Gatatu, amani, amahoro. Kane, hasira, uburakari. Gatanu, urafiki, ubushuti. Gatandatu, uchungu, uburibwe. Karindwi, uvumilivu, ukwihangana. Umunani, furaha, ibyishimo. Icyenda, uzuri, ubwiza. 10, haki, uburenganzira. 11, huruma, impuhwe. 12, uvivu, ubunebwe. 13, ujuzi, ubumenyi. 14, ujinga, ubujiji. 15, uchoyo, ubusambo. 16, ubaya, ububi. 17, ushirikiano, ubusabane. 18, uwezo, ubushobozi. 19, upepo, umuyaga. 20, ujanja, uburyarya. 21, utumwa, ubucakara. 22, uzazi, ububyeyi. 23, utoto, ubwana. 24, ukubwa, ubukuru. 25, uzee, ubusaza. 26, uhodari, ubuhanga. 27, niya, uburyo. 28, uaminifu, ukwizera. 29, imani, imyizerere. 30, utamu, uburyohe. 31, aibu, isoni. 32, mawazo, ibitekerezo. Aha mawazo bigatandukana n'uko twavuga matatizo. Matatizo ni ibyo twita nk'ingorane, ingorane mu Kinyarwanda. Hanyuma mawazo Kiswahili tukabona ko ari ibitekerezo. 33, uhuru, ubwigenge. 34, umoja, ubumwe. 35, ubaguzi, ivangura. 36, ukosefu, ibura. Ukosefu wa mvua, ibura ry'imvura. 37, umaskini, ni ubukene. 38, utajiri, ubukire. 39, uchumi, ubukungu. 40, maendeleo, iterambere. 41, elimu, elimu, uburezi. 42, nidhamu, imyitwarire. 43, adabu, ikinyabupfura. 44, malezi, uburere. 45, mafanikio, amahirwe. 46, ushindani, ni irushanwa cyangwa se ihiganwa uko Abarundi babyita, kuko mashindano ni amarushanwa. 47, uharibifu, ubwangizi. 48, uongo, ni ububeshyi. 49 ni ulevi, ubusinzi. 50, utu, ubuntu. Bakunze amasomo yanjye rero, mbashimire ko mwabanye nanjye muri iri somo. Ryari isomo ryiza cyane. Niba urikunze kora like. Gukora like ntacyo bitwaye, nubwo abantu benshi banga kubikora. Wowe iyo wumvise isomo rigufashije, buriya gukanda hasi hari akantu kameze nk'igikumwe hasi kuri video, ntacyo biba bitwaye. Wikandiraho kandi bituma video yacu natwe turishima, tukabona yuko mwakunze isomo ryacu. Hanyuma niba bwari ubwa mbere ugeze aha, ntugende udakoze subscribe. Kandi niba wumva ntacyo bigutwaye, ushobora gufata iri somo ryacu ugakora share, ukarisangiza n'abandi bantu b'inshuti zawe. Mwari kumwe na Emmanuel Uwiringiyimana. Ndabakunda cyane, amasomo yo arakomeje kandi ntimugire ikibazo, turi kumwe. Kwaheri, tutaendelea. Bye bye.